Ndagusuhuje kandi ngushimiye ko uhisemo twebwe, aho tuguha amakuru menshi atandukanye harimo n'ay'abasitari. Ubuzima bw'ibyamamare bwa buri munsi bukurikiranwa n'imbaga y'abantu bifashisha social media mu kumenya no gutahura buri kantu kerekeranye n'ubuzima bwabo. Uyu munsi reka natwe tuvuge ku basitari nyarwanda Micky na Aga mu rugendo rwabo rwo kubaka umuryango mushya. Ntujye kure, tuguhaye ikaze. Ni Urubibi TV, njye ndi Shadi Inshuti. Kanda subscribe niba utarayikanda, like, share ndetse na comment, ubundi tugendane. Nabikubwiye, bombi bafite izina rizwi muri sinema no mu myidagaduro nyarwanda. Wakunze kenshi kumva izina Aga Promota ndetse na Micky. Igira hino tubikubwira. Ubusanzwe Aga Promota amazina ye bwite ni Agira Neza Pacifique, naho Micky amazina ye bwite ni Mukobwa Jana Sifiwe aka Micky nyine. Urukundo rw'aba bombi, Aga Promota na Micky, rwakunze kugarukwaho kenshi muri social media, ndetse rurushaho gushyuha kuko batangiye gukundana nyuma y'uko uyu mukobwa Micky atandukanye n'uwo bakunze kwita Kapiteni Regis, nawe uzwi muri sinema nyarwanda. Aga Promota yatangiye gukundana na Micky mu mwaka w'2024, niho byatangiye kuvugwa, ariko mu ibanga rikomeye cyane batashakaga ko rimenyekana. Ariko uko iminsi yagendaga yicuma, byarushijeho kuryoha, amarangamutima y'umugambi wabo mwiza wo kubana nk'umugabo n'umugore ajya ahagaragara. Kuwa 27 Ugushyingo 2025, aba basezeranye imbere y'amategeko mu muhango wabereye mu Murenge wa Nyarugenge, Kigali. Uku gusezerana imbere y'amategeko kw'aba bombi, Aga Promota na Micky, n'ubundi kwari kwabanjirijwe mbere yaho gato n'undi muhango wo kubana cyangwa se kwemeranywa kubana wabereye nawo ku musozi wa Rebero, Kigali, aho Aga Promota yambikiye impeta Micky amusaba ko bazarushinga, undi nawe arabyemera. Gusa natwe abantu menya tugoye cyangwa tudashobotse. Kuki abantu bipangira umushinga wo kwibanira, abandi bakabiriza mu kanwa kwabo no kuri social media, binjira mu buzima bwabo bwite, cyangwa se gutanga amakuru atari yo, cyangwa se kandi atari na ngombwa? Ibyo uzi ku muntu byose si ngombwa kubitangaza ku nyungu z'umutekano we ndetse n'ubwubahane. Niko tubizi, uko byamera kose amaherezo y'inzira ni mu nzu. Kuri uwa 31 Mutarama 2026, Agira Neza Pacifique wamamaye nka Aga Promota yashyize akora ubukwe na Mukobwa Jana Sifiwe, nawe uzwi nka Micky, mu birori byabereye ahagana mu muhango wo gusaba no gukwa, bibera mu ihema ry'ibirori, ndetse byari mu busitani bwitwa Romantic Garden, aha ni ku Gisozi. Ubukwe bwatashywe nabwo kandi n'ibyamamare bitandukanye, by'umwihariko abafite amazina azwi mu myidagaduro nyarwanda. Ni umuhongo. Uyu muhango kandi wayobowe n'imenagitero ndetse n'abamenya uzwi muri sinema nyarwanda, mu gihe Victor Rukotana ariwe wasohoye umugeni. Nyuma y'umuhango wo gusaba no gukwa, Aga Promota na Micky basezeranye imbere y'Imana, hanyuma bakira abatumirwa babo nyine nk'uko nabikubwiye muri Romantic Garden ku Gisozi. Mukobwa Jana Sifiwe aka Micky na Agira Neza Pacifique aka Promota, Aga Promota, tubifurije urugo ruhire, tubifurije umugisha. Twabashimiye kubana natwe. Iyi ni Urubibi TV, ngendesha inshuti. Imana ibamugisha. Ciao ciao.